nasiga gukoreye mana we ndamuganiye ahise nshaka gikiro mbwira nyubakira umuhanda w'igihumbi ngo mbemeze numve ko hasusuruka atariko noneho ati nzagenda mu gitondo cyakare cyangwa mereka ko nakize nako mutuma ntabwo kuvuga vuba ni cyose byo gukira bimbwiye bivuga yishira amazi ibindi byo ndeba mu ntoki nkasanga nta sheke wari kwansanga nakantu kahari cyo navuga iki uzagiye kumbura ngo warakoze haleluya imana ibaha umugisha ari ngiye kuvuga bya zina ryanjye ariko mbushije bitari byiza Shinga
amenye ko ashinganye. ijambo ryawe nakomeye Imana amashyi cyane, nakomeye Imana amashyi cyane. Reka umujyana cyangwa aze atubwire ijambo ry'umutima barumvise. Yesu nashimwe. Amasaha yagiye yo kuririmba, reka tube tubyihoreye twumve ijambo ry'Imana. Yesu nashimwe. Haleluya. Kuririmba turaririmba igihe cyose, kuwa kabiri, iminsi yose twahereye mu gitondo turirimba, ariko reka tuvuge n'ijambo ry'Imana. Yesu nashimwe cyane. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri muri Nehemiya, turahera ku gice cya mbere turangize umurongo wa 3 n'uwa 4, hanyuma turasimbuka dusome ku murongo w'8. Nehemiya ni page 473. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Page 473. Nehemiya akurikirana na Ezira n'abami ba kabiri ibintu nk'ibyo. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Igice cya mbere, duhera ku gice cya mbere tugeze ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 4, hanyuma dusimbuke dusome n'umurongo w'8. Narihaye teme ivuga ngo ukuboko kwiza k'Uwiteka Imana kukubeho. Imana ishimwe cyane. Ngo reka dusome umurongo wa mbere. Mutwe w'amagambo aravuga ngo Nehemiya yumva inkuru z'ibyago by'ab'i Yerusalemu. Amagambo ya Nehemiya mwene Hakaliya mu kwezi kwitwa Kisilevu mu mwaka wa 20, ubwo nari ibwami i Shushani kabiri, Hanani wo muri bene data yaraje azanye n'abagabo bavuye i Buyuda. Mbabaza inkuru z'Abayuda barokotse, abari barasigaye batajyanyweho ari imbohe. Mbabaza n'inkuru z'i Yerusalemu. Barambwira bati abari batagiye mu bunyage bagasigara mu gihugu cy'Ubuyuda bagize amakuba menshi, baratukwa, kandi inkike z'i Yerusalemu zarasenyutse n'amarembo yabo yarahiye. Kandi gusenga kwa Nehemiya, maze kumva izo nkuru ndicara ndarira, mara iminsi mbabaye niyiriza ubusa nsengera imbere y'Imana nyir'ijuru nti wikomereze. Reka tujye ku 8. 8 haravuze ngo bambe n'urwandiko rwo gushyira Asafu umurinzi w'ikibira cy'umwami kugira ngo ampe ibiti byo kubazamo ibikingi by'amarembo y'umunara w'inzu, kandi n'iby'inkike z'umurwa n'iby'inzu nzabamo. Umwami arabinyemerera abitewe n'ukuboko kwiza kw'Imana yanjye kwari kundiho. Mwakire neza amagambo y'Imana. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Nitwa Mukamuza Dorosera, mama Mignone ku izina ry'ababyeyi, ni umuvugabutumwa bwiza muri Rayono. Uwiteka Imana duhana umugisha. Yesu nashimwe. Haleluya. Iki gitabo ni cya Nehemiya. Nehemiya yagize ishyaka ry'umurimo w'Imana. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ababazwa cyane nuko umurimo w'Imana i Yerusalemu hasenyutse, ngo n'inkike zaho zikagwa zigatwika zigasenyuka n'amarembo yaho ngo agashye. Yesu nashimwe cyane. Hanyuma rero Abayisiraheli bari barajyanyweho bunyago, hanyuma Nehemiya agirirwa umugisha aho abamunyaze bamujyana ibwami. Yesu nashimwe. Bamugejeje ibwami, aragenda muhereza wa vino ahereza umwami. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ariko akajya agira ishyaka ryo kumenya amakuru y'aho baturutse Yerusalemu. Imana ishimwe. Ahantu habaye intambara ibintu byinshi cyane. Bamwe barahunga, bandi bakajyanwa bunyago, bandi bakajya hehe, bandi bakajya, mbega abantu baratatana, mwese murabizi. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Hanyuma Nehemiya yatatanye ajya mu nzu y'umwami. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane. Aragenda abumuhereza wa vino. Yesu nashimwe. I Shushani niho yari bari bamujyana. Hanyuma rero ngo agira umugisha, arangije abona abantu baturutse aho yaturutse. Arababaza tese nimwambwira iby'Ubuyuda. Abona Abayuda bene wabo, abanyamasengesho b'Isiraheli
be nabo baraza baza kumusura. Yesu nashimwe. Arangije arababaza aravuga ati ese ntimwambwira inkuru z'abantu basigaye iyo ngiyo i Buyuda, ntabwo mwambwira ibya Yerusalemu? Barangije ngo baramubwira bati ye nta makuru ufite. Bataba abantu basigaye baratutswe barakubitwa. Yesu nashimwe. Nukuvuga ngo utarabunze nyine yera baramututse baranamukubita. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ati kandi n'inkike z'i Yerusalemu, inkike z'urusengero, ibikuta barahiritse, barasakambuye inzugi baratwaye, mbega nuko nguko bimeze. Imana ishimwe. Ntabwo yagize umuhate wo kuvuga ngo se bya bishyimbo nasize hajya munsi y'urugo na ya myumbati ntabwo babisaruye. Yagize ishyaka ry'umurimo w'Imana arabaza. Ntabwo yigeze abaza ati nta bakobwa banjye mwaboneye, nta mudamu wanjye mwahuye. Yabajije iby'umurimo w'Imana, maze bya bene wabo basenganye Imana. Arabaza ati ese mwambwira niba bagisenga? Ati basengera yuko inkike z'i Yerusalemu basengeye zanahiye. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ariko kuko kuboko kwiza k'Uwiteka Imana Nyiringabo kwari kuri Nehemiya, ngo arangije aricara hasi ararira, ntiyishinga ko ari igare. Ati wenda batambaza ngo urarizwa n'iki. Yicara hasi ararira, ashishimura imyenda ye, arangije kugaragaza umubabaro mu maso y'umwana. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Birangiye ngo agiye guhereza umwami, ngo umwami yari yicaranye n'umudamu we, ngo aramubaza ati ni ubwa mbere mu mateka mbonye Nehemiya azize umunkanyari, byagenze biti? Yesu nashimwe cyane. Nehemiya ngo aca bugufi, ntabwo yavuga turabyumva twarasengaga, urabyumva urusengero bararushenye, waramubwira ati umwami arakarama. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ati umwami arakarama. Ati niba ngugiriyeho umugisha rero, umpa iminsi yo kugira ngo nsubire i Yerusalemu, njye kureba uko urwo rusengero rumeze, njye kureba aho mvuga uko bahateje, njye kureba abayuda bene bacu, kongera kubaka umurimo w'Imana. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Niyo mpamvu Imana igira ngo se murapfusha mukarira, mwebwe yewe napfusha mugaseka. Imana ishimwe. Jya ugira ishyaka ry'umurimo w'Imana, ubabazwa nuko mwene so yaguye, ubabazwa nuko mwene so yasohotse mu nzu y'Imana. Nurangiza usenga Imana. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Nta haleluya basaba wishakira ikintu udashaka iroreje. Yewe itarano ryanjye narijunguje mu gitondo, n'ubu ngubu ngiye kongera nkubitaho nk'iminota 30, hanyuma Imana inyandikira umugisha. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ubu ngubu abantu twatengeranye mu gitondo ko barimo bikiriza, abaje none ngo mwariye mwatwinjije, niyo mpamvu ndabasha kwikiriza. Munyikirize rero kugira ngo nange tugabane umugisha. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ngo arangije abwira umwami ati niba nkugiriyeho umugisha, banga urwandiko rwo gushyira Asafu. Asafu ngo ubwenge yategeka hano mu Kiyovu, ati shyira n'urundi ku muntu utegeka hano hakurya kwa Rubangura kugira ngo ngende munyureho, hanyuma banyemerere ahantu gutema ibiti ibyo nzasanisha inzu y'Imana, imbaho y'igiti zabaza nk'imbaho byo gusanisha inzu y'Imana ndetse n'inzu zabamo. Mwami ngo aramuga ati urwo rugendo rwawe ruzamara iminsi ngaho. Undi ati byaryo byose ni nk'amezi 2, wenda ndengejeho nazagutelefona nkakubwira. Yesu ashimwe. Umwami ati rwose ndabikwemereye, ngo ariko kubwo kuboko kwiza kwari kundiho. Imana ishimwe. Ndakwifuriza kugira ngo kuboko kw'Imana kukubeho, aho ukandagiye bakwakire, aho ukomanda bagukingurire, aho uvuze bakwikirize. Imana ishimwe cyane. N'amaboko babajya baho. Gusa ukuboko k'umujura kuje mu rugo ntabwo baba bakeze ku kuboko kubi. Ntabwo kwaba kwahageze. Ukuboko k'umwicanyi kwinjiye mu nzu yawe kwagusiga amahoro, yasiga kurangije. Ariko hari mu kuboko k'Uwiteka Imana Nyiringabo, ya maboko yawe kwata ntagire icyo gutwara. Imana ishimwe cyane. Harangije bagira ishyaka, harangije afata za zandiko, haragenda batangira kubaka. Tangiye kubaka rero Satani aba yabimenye, Tobiya na Sanbalati barahaguruka. Bati na za Gosheni, bati ngwiki. Bati ko twabanga ko twari twarabirukanye bagarutse gute? Uko nishwe ugaruka ku murima nawe abatase. Ye wagize musari cyahindutse muri rayo. Ushashwa ni bwa bundi, aracyasaba amafaranga, ibyuma ntabyo baguze, ariko ikorera umurimo w'Imana, ukuboko kw'Imana kuzabana nawe. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Imana yacu nishimwe. Guma ku Mana, reka kuguma ku mwana w'umuntu. Umwana w'umuntu akintu afite ntacyo yibitseho, nawe arimo arishebera ku giti cye. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ngo barasaba baca intege, baravuga bati muje kugomera umwami, muje kuzamura inkuta kugira ngo ingemu z'umwami zizabura aho zinyura. Ngo babaca intege barabakomera. Harangije ariko hagarara mu kwiza bavuga ati reka nze pose gato mfata yitatu. Imana ishimwe cyane. Nehemiya ngo arangije ahagarika
umurimo arangije yishina hanyuma arasenga arayibaza hanyuma ati mwana kumwe nawe ukuboko kwawe kwiza kuracyari kumwe nanjye ngenda sa n'inkiki wahaza umuhanuzi avuga ati mvuga kwivuze rero Imana nawe ngo genda uteme ibiti genda ubanze neza genda ushinge inkike Imana ishima cyane zaguhagararaho nagushyigikira ndetse nkuzaniye n'amaboko yo kugufasha Imana ishima cyane ko ni kugibwira umwana w'uko ngo genda ubwubake ndahari genda nzagushyigikira nzaguha umwana w'umuhungu nzagutuza kuri uriya musozi ntawe uzakureba nawe Imana ishimwe cyane ati ubanza ukabaza Imana ariko ayibaza yashima umwana w'umukobwa ashinja nawe ati niyo n'ahantu hepfo nyibaze ko ari wowe utarankomanga babu nyibaze mbwire niba ari wowe cyangwa atari wowe nabimenye si wowe hita rero ucaho Yesu nashimwe cyane hita ucaho ntabwo ari wowe Yesu nashimwe abarokore tuziza kutabaza Imana urajya gucuruza ukabwira Imana uti Imana urahari iti ndahari warangiza umunzani uti ndakunyunga mwarabivuganye irakubwira iti nzagutabarira muri uyu murimo w'Imana ahangaha wicaye niho nzagutabarira uti nagenda muri Zayoni burya nasanze hariyo abakobwa bambaye ibigezweho nanjye ndagiye ntabwo ariho mwavuganye iyi Imana yerekeza ijambo ryayo kugeza risohoje Yesu nashimwe cyane Nehemiya ngo arubaka barakomera arubaka bamaze kujoma baraza batari ko burya twasenze Imana mwageze tugafatanya umurimo niko bajya bazamuka jato ariko jato wibajya kwa kabiri burya najyaga uribuka ko wanasengeye ndagarutse hari icyo Imana yambwiye yumva uti hariya muri wambonye hariya mu gikari murebe neza zisobanuza ibyawe aho uvuye Yesu nashimwe cyane haragira baragati ntacyo duhuriraho namwe nimwitonde ntacyo duhuriraho namwe nimwigire hariya muturebere nimwigire aha twikomereze kubaka ikomereze wubaka umurimo w'Imana Yesu nashimwe cyane haleluya ukuboko kwiza kwiyuteka Imana nyiringabo ngo kubana na Nehemiya umwana mu rwandiko aragenda atema ibiti uko ashaka mu kiyovu rwose uko ushaka nta nkono ugende mu modoka ushaka nukuri n'izira ndaziguhaye njye numva ufate mashini zisiza n'izisakara n'izigenda gute ugende rwose izo modoka ndaziguhaye wagutanga imbere ntawe ukuri kw'Imana egisenzi yavuze ntawe gutanga imbere kera twigeze kujya mu ruhengeri noneho umukecuru bakaba bamuriye isambu bateramo ishyamba noneho rero umukecuru aho yikubise abandi uyu ni umusazi kandi ashaka kwibariza ikibazo noneho rero umukecuru ashyira ubwenge kugira ngo ati impamvu nuko mbibabwira aromboka arigaba aragenda batanga uruhengeri rw'umurenge aricara ahantu aricara ategura uruntu rw'urutambaro ntibamumenye arangije bazajya abandi ibibazo arasimbuka babamubonye bategarukira ngaho ati reka ati munyiciye mu maso yagize neza n'ubundi mwarangije aba yamugeze imbere neza neza yagize ntabwo ati mureke uwo mukecuru bakamukura batari n'umusatsi ariko ni mureke asara ariko ni mumuhagarika aho ngaho arabitondora byose barangira ati nk'imukimara kumva iryo tangazo uwo mukecuru abona isambu ye ishyamba nyir'ukuritera yararandura akarijyana aho avuka yajya kurita muri Nyabarongo uwo mukecuru abona isambu ye muhagaritsemo inzu ye Imana ishimwe cyane haleluya kubera ko yari yavuze yari yabonye ukuboko kwiza kw'Imana kugendana nawe Imana ishimwe cyane haleluya umugabo witwa Bedodomu ngo yabaye mu gasenga Imana arasenga aratitiriza arasenga yahinda ibishyimbo ntibyere abana be ntibajya ku ishuri arasenga yambara ubusa ariko arakomeza yubaha Imana ishimwe umunsi umwe ngo isanduka bayivanye mu Bufilisitiya hanyuma imfizi zari ziyikure ngo zirasikira aho uzajya kuyiramira Imana imuhwanyirizaho urandamira wowe urusha amaboko hari abantu baje gufasha Imana nigeze kumva umurozi yihana ngo Imana impabare kuyifasha gucyura abantu bayo umva ngo Mana ngo imbabarire ngo kuyifasha gucyura abantu bayo yego Yesu wabanga haze ntakabona ni ngwiki ikuno kwihana cyangwa ngo ubwo se yagusabye umusada usiko umuntu asigiriza icyaha neza ukumva neza pe neza akirangije harangije ngo Dawudi abonye yuko buza pfuye aravuga ati Imana ntabwo ikina ndayizi ati jewe ni nyigezi wangira dukumbanya twese havuga ati wayijyana kwa Bedodomu ko nta kintu amaze Bedodomu ko nta bishingo yishyura kama nta mutekano yishyura kama ntaramubona mu nama uyo Bedodomu ubona amaze ikindi urugendo ko nta n'amashuri bize ko nta nicyo bazamarira igihugu reka ndajyane yibarangize naho umunsi wo gutabarwa kwa Bedodomu wagize Imana imaze iminsi n'ubwira iti naje mu masafuriya mu masahane mu gitanda urariye urambaye harangije ngo aravuga ati
ati dore isanduka tuyizanye hano, nta handi iri bujye n'iwawe iri bwicare. Yesu nashimwe. Kumva ukuboko kwiza k'Uwiteka kwaramutse kujya kwa Bedodomu kumutabara. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Bedodomu baravuga ati rero mugore wanjye namwe bana banjye Imana ndayizi kunda icyubahiro. Ati nimuze mu gitondo tujye tuyibwira ngo urere urakiranuka Mana. Wari warabivuze kuzatwambika, wari warabivuze ko tuzajya nugera hano tuzeza, abana bazajya ku ishuri kuri Green Hills, harabitondora byose. Ati ayo masezerano nyafite, ati ngwino wicare tugutambire, ati ngwino tugupfukamire, ati rero ugakiranuka Mwami, ati cyubahiro ni cyawe buri gitondo. Bari bazi ko ugiye kumwica, humura ibyo bazi ko bizakwica ntacyo bizagutwara mu ijuru hari Imana. Amen. Humura. Ari Imana iguha umugisha. Ari Sabira namukunze nkamuzi. Nta hantu muzi n'ukuri ko Imana ntabwo nabwo ngo ataha. Sinanakubwira ngo anyubaho. Ariko Alisa mu bakobwa bose, Mana ntabwo ari bose wenda n'abandi ariko Alisa agira ikinyabupfura pe. Alisa ni wa mukobwa ushaka gusuhuza. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Kandi Imana imuha umugisha kubwo gushima. Ni ukuri ari yiri kuri iyi si mpagaritse amaguru abiri nyibasha gukora amafaranga yawe icyo uzakenera cyose nk'umubyeyi. Kandi ngo mushyire mu bana banjye. Amen. Ucure yari minyoni. Ubwo turaza kubara imyaka turebe uburyo bakurikirana. Yesu nashimye cyane. Ubwo nizajya muri jipe ebyiri imwe nzajya nyiharisa. Iminyoni ni muha 5 narisa muhe 5. Kubera ko yambwiye ngo agomba kuba umwana wanjye. Yesu nashimwe cyane. Ubwo umwana ndavuga ngo ashaka kuko umwana ukamubwira ngo igirayo. Yesu nashimwe. Yewe buramunda n'abana b'abakobwa cyane. Haleluya. Imana ishimwe. Bedodomu ngo aravuga ati Imana yari yarabitubwiye. Yari yarabitubwiye ko tuzarya. Yari yarabitubwiye ko abana banjye baziga. Imana ishimwe cyane. Reka bagutega iminsi nuko bataza ukuboko kw'Imana kugeze kuzi wawe. Imana ishimwe. Kandi kuri hafi. Humura inzugi z'imiringa zijya gukingurwa. Humura ibihizo by'ibyuma bigiye gucagagurika. Bari baguteza iminsi batazi kutazubaka, ariko babonye utanze invitation kandi ko batambira ibyo bavuga. Ntabwo uzaba ntazabyara, uzabyara uheke bakabye. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Reka bavuga bavuge. Hamwe ndumugurangi gasingiza Imana, umugore wanjye upfukamira Imana, basingiza Imana barangiye baje kubana bakabona umuntu araje n'inkangara ati narije kubasura ko utari warabasuye kera itarahagera. Ati narije kubasura n'igiseke cy'ibishyimbo, ndakaza ati ni imyumbati narinzanye, ndakaza ati nari bazanye inka yo kuzakamirwa abana. Imana yakwibutsa abantu bose barakwibuka bagatumana. Imana ishimwe cyane. Ati kinini ati yini inka rwose zabakamirwa, ati nanjye nzanye minerivane dore mbaye gutera nkunga. Hari Imana bakorakoranya ikajya bakomanga igiti byuka tare kibyuka kwa cyaci yakomeye cyangwa ujya kurihira abana wajya kuteka yewe ceceka iti murabikora no kuvuyeyo. Yesu nashimwe cyane. Kuba ko kwiza kw'Imana kuba kwakwibutse wa Yesu nashimwe cyane. Kandi amaboko y'Imana ni maremare utazagira ngo yaraye kwa mama nyoni wawe ntazahagera. Imana ishimwe cyane. Aya maboko y'Uwiteka ni maremare cyane yakuye Yona mu nda y'urufi iramuzabura kubera ko yarasenze Imana ishobora byose. Yesu nashimwe. Haleluya. Bedodomu kwarangije bagiye kubona abana kwa Bedodomu bubatse igipangu bashyizeho amatara. Turashize. Ati bari hari kwa Bedodomu. Aya na amatara ku gipangu. Bati hariho na soneri ntabwo bitegeka. Yewe natawite nakwinjira ukubonye umuntu gusona. Nukubanza ukabaza. Ati musikirite yahageze ntabwo byo kongera kubagongera uko mubona. Bedodomu Imana imuhindura amateka. Abana bene bari bazi gucukura ibijumba by'abandi. Abana bene bari bazi gustabiriza. Ariko Uwiteka Imana amaboko y'Imana ni maremare cyane. Haleluya. Hije gutabara iza nk'intwari ku rugamba. Iraguhagurutsa ikagutera rwose, ikagusiga ikakunogereza. Uri ukuboko kw'Imana kwageze ku mudamu uramureba ukagwese. Ku imyaka yihananurize. Ugasanga imyaka yabaye 12 wakeye rwose. Igitenge wagihengetse kwa kabiri kwa kigira cya cyumwe kongera kwa kigira cya mbega ibintu byasobanutse. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Wagira ngo si maze kubyugahanga uri inzara n'ikintu kimwe.
inzara ishaka kukuzanisha iminkanyaro ukaba imyaka 100 kandi ufite 20 ukakanura bakazi umuntu anywa mu bimba kandi no kuri nta kintu wanyoye inzoga zaramwishe zaramurangije nta n'icyo wanyoye. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Iyi Imana rero yita ku mukiranutsi wayo ishobora kureka abantu bicaye mu biro ikita kuri church hano mu nyumba. Aho utungu ubona ngwino zamuka tariki wabereye ubwo mu gishanga bakabana ngwino zamuka nawe ujye kuri kaburimbo. Yesu nashimwe cyane. Ngwino zamuka nawe uva aho hantu. Haleluya. Tudorege bakumeniyeho amazi bakumenaho za kawunga. Mana ishimwe cyane. Najya kuva mu kabagari nzitaruka nyakandagira ishyimba mukandagira dodo mukandagira habaga n'abana ariko mana we unkana uzahamura kuko wapfe no kunyigiza hano haruguru kuri gare basi bari kukagira ikintu ukora. Yewe tata uzamazi yo mu kabagari uri uzi mu gitondo cyaho Yesu wabambwe ariko Imana irashoboye tuyizamurire cyubahiro ba kubako kwiteka kwageze kurera yono ibintu birasobanuka. Jambira abana uracyahari ni ntahaba ku Imana yavuze numva ko abantu bazayikomeza wowe yono izabagirira neza mbese n'ibirangirira nabi barewe hoho nanjye sigaye nigurira agakanzu ubu nta muntu uciye nkuburira witonde izina ry'Imana ubu nanjye nagenda nkagura nkaguhereza rwose kanzu yo rero kanzu y'Imana rero irashoboye no kuri ku Imana no kuba tukiriho nuko twahikomeje. Yesu nashimwe. Utaza kugira ubwoba ntangire gukura umutima twakurikiye Imana ishoboye ifite amaboko maremare humura niba yageze iwa kwa runaka neje izazi wawe. Imana yacu nishimwe cyane. Haleluya. Gereza Imana icyubahiro ipangira icyubahiro rwose. Imana ishimwe. Najyaga tugasanga izakora amakwe gusa ntabwo tuyashoberanyije kandi izabukora kuko yabivutse izabikora ko yubahisha kubera ko ari Imana itabeza. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Mwibyaze ngo sindambiwe nawe nturambirwe wino mbashe tuyitegereze. Wareka tukayitegereza ariko muzehe ubu ntabwo twayirindiriye. Ubu se yatugiriye nabi, ubu se yaratwishe, ubu se ntabwo yatugaburiye abana sanye bari ku mashuri ariko Imana ishimwe. Nanjye rogenda gatuza bageze hano nuyega rutaramaziga nabandi nabandi kuri moto ariko ndatahanya kanga byahagera gutaha imodoka zinjana ncawe imbere hagusanga nanjye isoni mazende. Imana ishimwe cyane. Yewe indi babazungu baraje bazita umuvuduko dore niyo ushaka nta mpamvu yo gutanga amafaranga yanjye niko nayibwiye. Reka hari abantu bashinzwe kuzigura uwashinzwe kugura inzu yarayiguze arangire ndambwa ntufatira vuba wihuse aho uryama mu bubiri ugenda amahoro ntuzagaruke. Bake ukuntu abonye ntabwo ariko mbabwe ukuntu abonye ari ibintu by'ibitanga wakumbi. Iriya nzu yari umuyobozi wanjye witwa Rose hajya nyinjira ariko umugore warakize ati narakize ati nurebe no hejuru ntamenya ko Imana izayimuturungura agenda iki gitanda niyo kanicareho numva ticara gake utambonera igitanda ntamenya ko azakibyukamo n'igitanda yaragisize igitanda yaragisize amahoro ntuzagaruke azakunesha haya kazungu kakitwaga herena mukatwamitaga nyiramaherena agakorora nkararwaye bronchite bari sinezite z'umupanya abandi reka nze kuvure wa muginga nkajya mfata tungurusumu nkafata tangawize nta muntu wabindangiye nagira ngo gusa numva adakorora tutamenya kunesha umutwe ndamuvanga noneho nabivanga kubera ko bishyushye kandi nzi ko bifungura ko uyu munsi ntakorora kambate mamya tongera ntekere bya bintu reka nze mbikuge gatatu bisekura nkabishyira mu isafuriya nagize nti akiranywa
nurangiza ufate ifurari ishyushye wifubike ati reka ariko ku cyumurikizo uzareka ifurari akajya mbwata ubu sinabyaye nete ati sinabyaye ati nta mwana ngira ati ndashaje ubwo ari kumwe n'umugabo we n'umusirikare biracika sinakubwira ati ariko sinabyaye tima ntari kubyara biki harabiki ko mama ahisemo kutabyara ati ibi bintu byanjye nzabayaga imbwa ariko abantu baruzi kumubwira abantu bitera umwaka baze kuraga ibintu imbwa nkaho abantu babuze wabura n'umwana w'imfubyi birago aba bantu batekereza nariye Yesu ashimwe nkajya ngo ntiwabindaze se wa umbafu komaje wabindaze kaza gufuterere hanyuma yiri umwana Imana azagukoraho hanyuma rero ibyumweru bibiri byashize nyiramahera namaze gufunguka koko umugabo wajya akajya mbwira ati kora ngo by'umwuga gusa kora kumwe gusa kajya kamereza amadolari 5 ariko mbabarira amadolari 5 z'ubungubu wayaryamamo noneho nyiramahera nange atumva rero ati pansiyo yanjye yageze ati tugiye gusubira iwacu i Burayi ntabyo ari he ati muri Canada umuginga aragendanye n'ibifutero na fiteri n'ukuntu nasekuye tangawize nkavangavanga na tungurusumu n'ibiki byose n'imyenya ariko nkavuga ngo ibyo byose wenda azagenda amadolari 500 wenda azabandirira kuri ayo noneho azaza avuga ati uza kunsanga kuri Highland tuganire ngenda ubwo nyine namaze kubara 500 umugenzi ariko aba muyane 500 ndayibikaho wenda nzagenda njye muri hariya muri banyahiye kumva abantu hashenye babirukanye yavuga nti nzagenya kabiro wenda sizahabura uko mbigenza ariko umutima ukagaruka nta n'impamvu yo kwiraga ibyo ngibyo aricyo navuganye n'Uwiteka Imana yabwiye ko izampizu nta buhare bigizemo nta n'impamvu Yesu ashimwe cyane noneho angatuma mama menyoni yarambwiraga ngo mbanye nawe nyoni nta cyo ushaka ubwenge nawe n'ubu ariko kuvuga nyina w'ibikoro ari kuvuga ijambo rizima atumva rero mubwire ati ngiye kugenda ariko kubera ukuntu ngiye ndi muzima ntacyambara furari ati ntagenda n'imyiro ati ubu mu ndege nari nakazakatisha nijoro kugira ngo wenda numve ko hasusuruka ati ariko noneho ati nzagenda mu gitondo cya kare cyangwa mmereka ko nakize ntabwo mutuma ntabwo kuvuga vuba ariko cyose byo gukira bimbwiye bivuga yishyira hasi ibindi by'ibura ndeba mu ntoki nkasanga nta sheke wari kwasanga nta kantu kahari siyo navuga iki uzagiye kumbwira ngo warakoze ndamubanisha wibeshye noneho hagati none rero mbabarira mbwira utekereza ikintu wumva ushaka nasiga gukoreye Mana we ndavuga nahise ncanganyikirwa mbwira nyubakire umuhanda ugibumbogo mbemeze ndavuga ngo iki koko nebuka ko umuyobozi ibyo bintu yabitubujije yatubwe atumva ntimukaze gusabiriza abanyamahanga ikintu cyose kizajya gikorerwa hano mujya muza mukimbwira ndagenda mwanya muyobo umuzungu ambwiye gutya aturavugisha ukuri ati wibinjije rero w'umwaka ikintu gito Imana ishimwe ubishyigikira nzi ko ahita ambwira ati tugomba gusabirije nibwo maze ngo nisi ngenda umufutera arangatuma nk'umwaka ikintu gito ni mwaka igisi ngiye kumubwira nsigirira modoka ati imodoka zo zikuyitwara ariko mu bagera kubwemeza nzayigurisha ati warese ubugingo ati genda umubwira ko ukunda inzu koko ubwo simba nkabije baba we ati genda umubwire gutyo ati umubwire ko ukunda inzu ndagenda ati mukwaza muhamagara tuzana telefone mwere ndamuhamagara Imana icyongereza ndagicurika vuga igifaransa udumoningi arabyo byose ndabizana sinakubwira yewe ninasanze ikintu nyene yari inzu ati yo dutekereje neza noneho rero sinkamenye ko yayigiroza arimo ayishyira ku isoko irimo igurishwa ntiyabicisha kuri mamenyane ko araziko nta mafaranga yayibona yabicishije ku muyobozi kubera ko niwe bareshya angati shakira umuntu ugura iyo nzu byihuse n'ibirimo byose ati nta safuriya basohoyemo nta sahani z'ibyo bintu zishaka kurirwa byambara kuri Imana yinjiza neza wa noneho ati ni ukuri ati none se
urayibona ngo uzaho iherereye dushyiraho abakomisiyoneri ati mubwira ngo tugiye gushyiraho abakomisiyoneri reka dushyiraho abakomisiyoneri ni ubwo ejo azagusubiza bambwiye ko bazansubiza ejo ati ntiwatumva rero mbwira ati inzu ya roze iri ku isoko ati ntego ko ibona gasani ntabona iriya roze yayigura tuwacecetse gupfobya umuntu ati uriya nta mwana agira icyo afite ni amafaranga ati amafaranga arayafite ati ngo iriya ya roze urabona ari buyigure akayikura amafaranga akayigura yego nyagasani ariko umusazi cyane ati ahubwo wowe ati urimo urakererwa ndangije ati mu gitondo aramuhamagara ati muhamagare inzu yabonetse tujye kuyisura rero ndagenda nsanga ntiyagenda najyaga nteramo intambwe ambwira ngo ninicare numva uko bibera wicara mu ntebe umukozi marama mu nyongo za original bagahita umugenga arakomeza kumusuzugura impamvu zangurube zarashizira batanasenga Imana ariko hari umwana mwiza rose Yesu ashimwe cyane ubwo najyaga nagiye kumucaho kugira ngo ampere ifuti yo kujya mu ruhengeri Imana ishimwe haleluya irangiye uzungura zarayisura harangije arambe ati mamye ati amafaranga ngamo ndayakoga ndabigenza ntiwabikugiye ati yego ati mama myonere ati twanza yanacanga biki arayamubwiye ngabije yanjye Imana we ati no kuko Imana ndayigwa mama ndagira kutaza kwerwa aho wayibitsi Imana ishimwe cyane none harambo bana base ati none se ibikoresho tuzabikura he ati biransaba kuzashyira muri kontineri ibikoresho byose ati kubika ibintu by'abandi ati reka da ati n'ibikoresho birimo ati nuko kwizihagaze n'amatapi yayo n'ibikoresho byose ati nuko nguko inzihagaze nayo mafaranga ihagaze ati ubwo rero ati nukuvuga ngo ati narengejeho atazamesa amatapi mutima nigira mvuga uvuye utaza kwisubira y'amatapi nzabyimenyera irakete Imana ishimwe cyane haleluya noneho rero nsanga amaboko y'Imana ni maremare asezera harambwira ati haramutse hari aho bazasana uzabimbwira haramutse hari ahantu haba uzabimbwira ndakubwiye ngo namaze icyumweru nasinzira ndabyuka nkanicara ntabwo bya bindi nkajya mbaza ntiyashakura cyayifite ati binesha umutwe none ntabwo najya ngo duhure uyibe ntatumva ati ndayifite hanyuma ngwino tujya kwishyura inzu Yesu ashimwe cyane haleluya ubwo amaboko y'Imana si maremare bene Imana ishimwe haleluya Imana yivuze irasohoza cyajya kwibwira ngo hazaba harimo amakuru y'ibintu byose ngo humura Imana ishimwe yabibwiye kera by'ibyuma ndavuga nti Imana yagira ngo nyigumeho somye ijambo rivuga ngo bigira ngo turema agatima kumbi wagira ngo ndema agatima ihumura ntazwa sizakuvaho rwose ntacyo bitwaye ariko Imana ntabwo igibeshya iravuga igasohoza Yesu nashimwe cyane haleluya ndavuga nti mwewe ati yewe ati tireka tuyishakire ntamubwiye ireka nanjye nyigangikemo byibura nk'umwaka umwe cyangwa ibiri ubundi ndagira nkodesha sinkora ndahita ngikodesha ntabwo nkora nanjye ngiye kuzajya ntayo Nyarutarama ntibaba mupfobere rwose mbabarira reka nanjye mbanze mpatahe aho nzumvira biziyemo nzayikodesha Imana ishimwe cyane haleluya ariko ubu numvise biryoshye numvise ntazayikodesha yavuze ndahembwa aho ibiryo ndayabona iyi leta iracyamfitiye icyizere ndayikodesha kubera iki Imana ishimwe cyane ubwo Imana ntiyanyiciye igini humura rero nawe izagica ibwira rikanure cyane kandi riza ryihuse hari ubwo ryahwana n'uyu mwaka ikarirangiza Imana ishimwe cyane haleluya aho zarampamagaye twabamye ati ngo niwe waguriye izo nceceka ntabwo kiriya dore mufotorere ibyangombwa handitseho Mukamwiza Darusene na karindi gake uzagumya uzagenda amahoro ntuzagaruke rekama ariko Imana ishimwe kuko yumva amasengesho Yesu nashimwe cyane uko ni ukuboko kwiza kw'Imana ntabwo ari amaboko ya bene wacu nta nubwo ari amaboko y'abakomeye nta nubwo ari amaboko y'umwana w'umuntu yabikoze Yesu nashimwe cyane guma kubirindira ugume ku gicaniro imirindi y'umwami ndayumva Yesu nashimwe cyane haleluya ni ukuri ko Imana izadutabara nitugwa tutagwisa tuzasarura kandi ntabwo nutava imbere y'iyi Imana
Yesu nashimwe. Kuboko kwawe kwiza kwawe kuzabana nawe. Ariko niwibeshya ukadeviya nabwo kuzakuremere. Ako kantu kumve neza. Kujya kuza kukaremerera umuntu, ukajya kubona ukabona ahindutse ubururu, yari inzobe. Imana ishimwe cyane, ariko ntibikatubeho. Yesu nashimwe cyane. Iyi Mana rero cyakora kandi iracyafite imbaraga kandi ni ukuri izaturenge. Yesu nashimwe cyane. Mwumva ko Satani yatogose ngo imfunga ibikini bikingongo berekarabaye ngo karabaye. Yibwira uti imva yandengeye cyagiye. Iya ntabaye cyagiye. Iya rusimbukire cyagiye. Yakuye kwa muganga cyagiye. Yatumye mbyara gaheka. Yamareye ubukwe muri nacicaye ku ntebe y'imbabazi. Yesu nashimwe cyane. Kandi Imana irashoboye. Reka tuyigirire icyizere kandi twikomezeho. Yesu nashimwe cyane. Nehemiya ngo aravuga ngo kubera ukuboko kwiza k'Uwiteka Imana Nyiringabo